Umuceri wacu uhiye umeze neza, udashiririye, udatemye, wibara umeze neza cyane. Ni utu tuntu nongereyeho kugira ngo décoration bigende neza. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, ubanze ukore subscribe. Hanyuma ukuntu twabigenjeje, twafashe agakombe kamwe k'umuceri, dufata isafuriya dushyira ku muriro, dushyiramo udukombe tubiri tw'amazi tungana na twa tundi twapimyemo kamwe k'umuceri gutya. Hanyuma turashyiramo akunyu gake cyane, nk'akayiko gatoya cyane kamwe, dupfundikire turindire amazi ashye. Mbere y'uko amazi ashya, tugiye kubanza turonge umuceri. Iyo utetse umuceri utawuronze, uhita ushirira ako kanya, ako kanya bihita bishirira, kandi umuceri uba urimo imyanda. Urabanza ukawutora, wamara kuwutora ugashyiramo amazi ukawuronga. Abantu benshi bakunze kuvuga ngo umuceri nturongwa, cyane cyane ngo umuceri ngo ubwo ari mushya, ubwo ari umuceri mwiza, ngo ntabwo tuwuronga, haba harimo imyanda, n'iyo uwuronze uhita ubibona. Njye rero ukuntu mbigenza, ndabanza nkawuronga, namara kuwuronga nkawurekera mu mazi nk'umunota umwe, ukabanza ukamera nk'ufashemo gake, urumva? Narangiza, amazi urabona ko yabize. Twibuke ko amazi twashyizemo umunyu, tugiye gushyiramo umuceri. Iyo umaze gushyiramo umuceri, umera nk'ugaragura munsi kugira ngo bidahita bishirira. Iyo umaze rero, twawuteretseho, turapfundikira, urabanza urabira. Umaze kubira, murabona ukuntu bimeze, murabibona umuceri wacu. Okay, ubu ntabwo ndumvishe ntabwo uhiye neza. Iyo uwumvise ukumva nturashya neza, wongeramo amazi. Hari abantu bakunze gupima ibikombe bitatu, ushobora kwibeshya bigatema. Jya upimisha bibiri. Imiceri y'iki gihe ntabwo wayizera. Noneho uze kugenda wongeramo make makeya, aho kugira ngo bigutemane. Burya wakongeramo gahoro gahoro. Noneho reka nkozemo hasi numve ukuntu bimeze. Ntabwo washiririye, umuceri umeze neza. Reka dupfundikire, tugabanye umuriro, umuceri tuwushyire ku muriro mukeya, uze guhira ku muriro muke. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, ukore subscribe. Dufite puwavuro, nizo za décoration, ushatse wazishyiramo cyangwa ntuzishyiremo. Ibi ngibi ngiye nuko nkunda kurya umuceri urimo utubara. Noneho wafata puwavuro igice, ufate n'igice cya karoti, ubikate neza. Muribuka ko twatetse agakombe kamwe k'umuceri, ntabwo ari kenshi. Noneho ukate puwavuro mo duto cyane na karoti mo duto cyane. Aha ngaha ushobora gukoresha puwavuro z'amabara atandukanye cyangwa se ukanabirira aho ngaho. Njye nuko ngiye gutegurira umuntu kugira ngo umwimpressionne cyangwa se yishime. Umuceri rero ndapfunduye, nsanga umuceri urabura gakeya ngo wumuke neza kandi wahiye, harabura gato cyane ngo wumuke. Rero iyo ngiye kuwumutsa, iyo wenda kumuka neza ngo ushye, mfata twa dukaroti, karoti na puwavuro, nkabishyira ku gapanu. Aka gapanu kari kariho utuvuta duke cyane, ni kwa kundi uba wayakuyeho nyine igasigara itose, ipanu igasigara itosemo gake, kugira ngo nirinde amavuta. Ndamera nk'uducamutsamo, nk'udukawusha, tumere nk'udushyamo gakeya. Ubundi umuceri wahiye, murabona ko uribara kandi ntabwo watemye, urumva? Ngiye gufata twa dupuwavuro n'udukaroti ntushyire kuri wa muceri kugira ngo bize kuba bisa neza ku meza. Wowe ushobora kuwutegura mu buryo bwawe uko ubishaka, nushake ntuzabishyiremo, ariko ushobora kudushyiramo kugira ngo bise neza. Ni uku nguku ngiye mbigenjeje. Rero umuceri wahiye neza kandi ntiwatemye, niyo yari gahunda. Hari abantu benshi bateka umuceri ugahita utema akiwushyiraho, cyangwa se agahita ushirira ako kanya. Ibanga ni iri ngiri: ibanga ni ukuwuronga. Irindi banga rya kabiri ni ukumenya gushyiramo amazi make make. Yego, ni uku nguku ngiye mbigenza. Nawe uzabikore umbwire muri comment nimba byarakunze, uzabikore umbwire. Hanyuma ntugende udakanze like kuri channel ya kuri iyi videwo, urebe ukande like, ukande subscribe. Wibuke gukora subscribe nimba ari ubwa mbere ubonye iyi channel, kandi nimba uzi umushuti wawe utazi guteka umuceri, umwohereze iyi videwo. Kandi abantu benshi ndabizi ko bata oh, okay. Hari abawuteka nyine bitari byiza, ndabizi. Rero muzawuteke mumbwire nimba utari usanzwe ubikora gutya, nawe uzabikora. Nimba wari usanzwe ubizi nabyo ubimbwire muri comment uti nsanzwe mbizi. Yego, umbwire aho uri kureba iyi videwo uri hehe, uherereye hehe. Murakoze cyane, murakoze cyane. Naho ubutaha mujye mwibuka kureba videwo zanjye zose. Aho munsi yanditse Jose Official TV, hari ahantu handitse Jose Official TV, winjiremo urebe amavidewo yose nakoze. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, mwakoze kureba iyi videwo yose, naho ubutaha. Ntugende udakoze like na subscribe. Murakoze cyane.